Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu bikomeje guhanga amaso igihugu cya Ukraine kugeza ubu ngubu ubwo bashizeho amezi atanu ashaka kureba Ukraine ikizaba imaze kugeraho muri hano muri iyi mirwano irimo hamwe n'Abarusiya. Wavuga ko ari nk'igitutu cyangwa akavuga yuko ari imbega, ari nko kuvuga ngo ni ihame baba bashiriye kuri Ukraine, riba risa n'irishobora guherekezwa no guhagarika inkunga bashobora kuba bahaye Ukraine. Ntabwo wabihakana bitewe n'amagambo ari muri iyi nkuru agaragaza yuko ibihugu byose byo mu Burayi ndetse bifatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari akanama bakoze hano muri New York. Ariko twebwe kubera turi abapaparazzi barenze amakuru tuba twahise tuyikurira mu bubiko, noneho tugahita twihuta cyane kugira ngo tubashe kuyatangariza muri bamwe mwebwe mudukurikirana gatanu kuri gatanu. Gusuhuje na none nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwiteguye ko tujyana gatanu kuri gatanu. Ni ka kazi kenshi cyane niba wahageze ndetse ukaba witeguye ko tujyana mu makuru atari ivumbi, aho ni sawa, gerageza ubikore noneho ubundi ndaza gukora ibishoboka byose kugira ngo ndebe uko nashobora kugezaho buri kimwe cyose ubutazi, noneho ubundi nkikugezeho fresh. Niba wamaze kuhagera ndetse ukaba wafashe n'agasonga bugari hafi aho, ntunyeganyege utaza gusanga navuye mu makuru ugatangira kandi uti nyamuneka nyamuneka ntabwo nari natangiranye nawe, ndihuse kandi nije mu makuru. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu bikomeje guhanga amaso igihugu cya Ukraine kugeza ubu ngubu ubwo bashizeho amezi atanu ashaka kureba Ukraine ikizaba imaze kugeraho muri hano muri iyi mirwano irimo hamwe n'Abarusiya. Wavuga ko ari nk'igitutu cyangwa akavuga yuko ari imbega, ari nko kuvuga ngo ni ihame baba bashiriye kuri Ukraine, riba risa n'irishobora guherekezwa no guhagarika inkunga bashobora kuba bahaye Ukraine. Ntabwo wabihakana bitewe n'amagambo ari muri iyi nkuru agaragaza yuko ibihugu byose byo mu Burayi ndetse bifatanyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari akanama bakoze hano muri New York. Ariko twebwe kubera turi abapaparazzi barenze amakuru tuba twahise tuyikurira mu bubiko, noneho tugahita twihuta cyane kugira ngo tubashe kuyatangariza muri bamwe mwebwe mudukurikirana gatanu kuri gatanu. Iyo dosiye rero ukuntu imeze, bigaga ku kibazo cya Ukraine, barimo bavugwa ibibazo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ijyamo bigiye kuba biharimo n'amatora y'iki gihugu itaka rya Biden, nabo bakagerageza kuvuga ko kugira ngo Biden abe ashobora kuba yagaruka mu butegetsi bwa Amerika biramusaba kwereka neza Abanyamerika amafaranga yose yatanze muri Ukraine, ibyo yagiye akora n'inyungu bafite muri iki kintu. Mbese kugira ngo inama ibeho ni ukuvuga ngo hazaba harimo kuba Biden agomba gusobanura byinshi cyane, ariko bibaye byiza muri ayo mezi atanu bashizeho nashaka kureba niba Ukraine hari ikintu runaka izaba imaze kugeraho hano mu gihugu muri kino gihugu cyabo, cyane cyane mu Burasirazuba Donetsk ndetse na Luhansk. Nakwibutsa ko ibi byose nubwo biri kuba nabo barabizi neza yuko ingabo za Ukraine mu mirwano zirimo ari imirwano ikakaye cyane, kandi barimo banitwara neza. Hari ibice byinshi Ukraine irimo imaze kwambura Abarusiya nko muri Bakhmut, ndetse ikindi bakaba nanone bavuga yuko bo bashaka kubona umusaruro ufatika ugaragaza Ukraine niba koko ifite imbaraga zo gukomeza guhangana n'Abarusiya, cyangwa se bikaba binaniranye nabo bahite bamanika amaboko. Ibi ngibi byo gukomeza bashira amafaranga ku ngabo kuri zino ngabo z'Abanya-Ukraine ndetse na Zelensky bahite babigabanya kuko nta nyungu ngo bizaba bifite cyane. Iyi nama yari irimo Perezida wa Czech Republic
ndetse harimo harimo n'abayobozi b'Ubudage, Ubwongereza, France ndetse n'umukuru wayo wa n'umuyobozi wa wa European Union nawe yarahari, ndetse n'uwa G7 nawe yarahari. Aba bose bagombaga guhuza ibitekerezo, kuko aba bose nkubwi ni bamwe mu bashira amafaranga cyane muri iyi ntambara ya Ukraine. Rero icyo nicyo kibazo bari bahagazeho cyane, kugeza ubwo baze kwanzura yuko Ukraine bayiha amezi atanu ikaba ibashije kwerekana ikishoboye ndetse n'imbaraga zayo ifite muri iyi mirwano irimo irayihuza cyane n'Abarusiya, nabo batemera gutsindwa ndetse nayo itemera gutsindwa. Rero bikaba bivugwa ko nyuma y'amezi atanu mu gihe cyose Ukraine yaba itarigogonora ngo urebe ukuntu yaba yageze ku bintu bigaragara, amahirwe yo gukomeza kuyifasha ashobora kuzaba yamaze kuyoyoka. Gusa bamaze kuyiha ibintu byinshi cyane, byinshi byinshi nk'ibirwanisho bihesha imbaraga n'ubushobozi bwo kuba ishobora guhangara umurusi ikamukubita. Uretse kuba yenda hari ikindi kibazo cyaba gihari ngo ibirwanisho bamaze kubitanga bihagije cyane. Iyo nama rero ejo yasoje bemeranyije yuko bahaye Ukraine amezi atanu yo kugerageza kureba niba iyi ntambara bazaba bamaze kuyihindurira isura cyangwa se bikanga nabyo bakabimenya, bakareba umurongo bashobora kuba bagenderaho muri iyi ntambara ya Ukraine. Ngayo nguko nuko nguko tubibonye ni nako twagombaga kubibagezaho, kugira ngo turebe icyo aba bakuru b'ibihugu ndetse n'abayobozi basanzwe baba ba mbere mu kwemeza amafaranga ahabwa Ukraine uburyo atangwamo. Rero ni nayo mpamvu bagombaga guterana kugira ngo barebe icyo bashobora gushiraho kuri Ukraine. Ukraine iyi raporo yayibonye ariko nta kintu iraba kubitangazaho. Ubu dutegereje nanone kuza kumva twumva yenda bagira icyo babasubiza, nabyo byanze bikunze icyo babasubiza turaza kubibashakira hanyuma tubibasobanurire. Reka tugarukire aho tujye no mu yandi makuru. Witeka akomeze abane nawe. Ejo nagiye kubona mbona umuntu aramamagaye ati wabimenye zibiki kuri za ambasade. Za ambasade se imenye ibiki ko nta visa njya gusaba ntaho ngiye? Ati bayazamuye amakiza amabendera. Ntabwo ariko n'ubundi kuri ambasade bazamuye amabendera y'ibihugu byabo bihagarariye cyangwa se imiryango mpuzamahanga ndetse n'iry'u Rwanda, bati bayazamuye amabendera y'abatinganyi. Ama narambye ati kuri ambasade z'ibihugu by'Iburayi bazamuye amabendera batinganye. Kuri ambasade y'Ububiligi, ambasade ya Suwede, ambasade y'umuryango umwe bw'Iburayi n'izindi bazamuye amabendera batinganye. Ntabase kubera iki? Ngo bavuze ngo ni mu rwego rwo kwifatanya n'abatinganyi. Ijambo batinganye ariko ni ngiri kurivuga ngo mu kwizihiza ngo umunsi mukuru wabo mu guharanira uburenganzira bwabo.